Polisi y'u Rwanda ivuga ko yahagurukiye ikibazo cy'abahindura plaque z'ibinyabiziga kuko ahanini babikora bagamije kwishora mu byaha no kuyobya uburari. Kwizera John Patrick yafatanyije na Eugene Ndayisaba baratugeze nk'irambuye. Urabona nk'iyiga iri kumwe na Eri. Ndakimana Roni ni umwe mu batwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali, avuga ko ibiranga moto ye byari byarasibamye, ariyo mpamvu polisi yafashe moto ye akayisubizwa abanje gukemura ibibazo ifite. Nari nje hano ku bwa moto yari yagize ikibazo cya plaque, moto yanjye plaque yarasibanye ukuntu imibare ntiyagaragarira buri wese. Habaho kontorole ya leta baramfata ngo plaque ntigaragara, biba ngombwa ko moto baza kuyifungira hano mu Gatsata. Bambwira inzira bigomba, haza abakozi ba Rwanda Reveni baracecinga bareba niba nta deni yabifite, n'amadeni bayisanzemo njya kuyishyura. Ubu ni nako kuma plaque nshyashya amaze kwishyura buri kimwe cyose gisabwa. Hagati aho ngaho imbogamizi cyangwa igihombo naba narahuye nacyo, ubusanzwe dukoresha benshi amafaranga ya banki kandi ni amafaranga agira urwunguko yunguka. Muri icyo gihe rero ubu nishyuraga ntakora, icyo ni igihombo cy'umurengera nakoze. Mu Gasyata aho bita kubiza ibiti hagaragara umurundo w'ibinyabiziga bifite ibibazo bitandukanye, ibyinshi plaque zabyo zarasibamye, ibindi byagiye bihindurwa nk'ahari inyuguti ya E igasigwaho gato ku buryo umuntu abona ko ari inyuguti ya F. Ibi ngo bigira ingaruka zitandukanye. Nk'ubu ndaguha urugero rwanjye, iyi moto yanjye ni RF, umuntu agahita yihindura RA. Ni ukuvuga ngo ari njye wayihinduye ari RF nkagira RA, banyandikiye icyo gihe contravention ntabwo irajya kuri moto yanjye, ihita yakira umuntu wa RA. Ubwo rero nicyo kibazo muri iyi minsi dufite, ugira gutyo ukajya kubona wakiriye mesaje y'Inyamagabe y'i Rwamagana utarahageze utanahazi. Umukozi muri laboratwari ifata ibimenyetso bya gihanga IP Mwangabwiko Evariste avuga ko ibyaha byo guhindura imyirondoro y'ibinyabiziga nabyo bipimwa hakoreshejwe ibyuma kabuhariwe, akagaragara umwimerere w'ibiranga ikinyabiziga. Hari rimwe 9.5 aravuga ati ibi bintu ntabwo binyongera amafaranga, ngire 1.97. Niba ari imyaka ibiri yiyongereyeho, urumva ko ari bo yongereyeho ikintu kinini kimuha n'agaciro. Niba agiye ku isoko cyangwa se niba ishakishwa, kuko nka Interpol arakugurisha imodoka ihenze, iyo modoka irahenze none arashaka kuyihindurira plaque kugira ngo Interpol n'abandi bose bashinzwe kurwanya ibyaha byambukiranya imipaka batazayibona. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Abera avuga ko iki kibazo cy'abahindura plaque z'ibinyabiziga cyane abamotari cyahagurukiwe. Ni abantu nyine bishora mu byaha, bigaragariye aho ubu ngubu hari izi kamera zo ku mihanda, aho ushobora kuba warenga ku mategeko kamera ikagufotora. Abantu rero kugira ngo bazijijishe bakavuga bati reka duhindure izi plaque, noneho nizagifotora igafotora plaque zitari zo, iyo kohereza n'ubwo butumwa. Ubwo rero urumva ko ni uguteza umutekano muke mu muhanda. Uravuga uti ngiye nzagenda uko nshatse n'ubundi, kuko polisi ntizanampagarika ivuga yuko yageze kubera ko nzabereka yuko mu by'ukuri ibyo bavuga binyuranye n'ibiri ku kinyabiziga cyanjye. Urumva ugashaka gukora amakosa ukavuga uti nta nubwo bazamfata, nta nubwo bazamenya, niyo nakora ubujura, niyo nakora ibindi, abantu ngubu nta kundi polisi ntizabimenya. Ariko turabimenya nyine, turabimenya kubera ko mu mikorere yacu turagenzura, tukareba, tugashishoza, tukitonda, tugashaka n'amakuru n'abandi bakayaduha. Ibyo byo bagomba kubimenya. Moto zigera kuri 500 nizo ziri ahakusanyirizwa ibinyabiziga bifite ibibazo bitandukanye, ba nyirabyo babihavana ari uko babanje gukemura ibibazo byose bagaragarijwe. Kwizera John Patrick, i Kigali.